Hello bavandimwe inshuti zacu, turabashimiye cyane ko mubana natwe n'ukuri mukomeza kumva ibiganiro byacu. Imana ishimwe rwose ku bwanyu, ntekereza ntashidikanya ko bibagirira umumaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi ibiganiro byacu bigamije guhindura umuntu, guhindura umuntu kuba umukristo, kuba uwa Kristo, kongera kwiyegurira Imana no kuyigarukaho. Rwose Imana ishimwe ko mutwumva, mudukurikirana, tukabona message zanyu, tukabona feedback. Imana rwose ishimwe ku bwanyu kandi ibagirire ubuntu bwinshi rwose. Hanyuma rero nagarutse njyewe Yves muri cya kiganiro cyacu, muri rwa ruhande rwacu rwa testimony. Maze iminsi nsa naho haciyemo iminsi itari myinshi tuvuga testimony z'abantu nyine bakabona babaye bishimiye cyane ubuhamya bwa bene data. So n'uyu munsi rero nicyo kintu tuje kuvuga ubuhamya. Hari umuvandimwe twatumiye arabibwira, noneho ntabwo ari umukobwa. Mu minsi ishize twakoreshaga abakobwa n'abamama, ariko for now tugiye kwakira umusore mwene data rwose, tuziranye bitagiye kure cyane, ariko ni mwene data nishimira mu mwami kuko tuzabana iteka. Maybe dushobora kuba tuya ahantu hamwe, tutabaye umunsi ku wundi ngo tugire close, ariko dufite close iruta irindi. Kuba close biruta ibindi ni ukuba tubana muri Kristo Yesu. Hari umuvandimwe rero nishimiye kwakira uyu munsi kuri Speak the Truth, mu kiganiro cyacu cyo gutanga ubuhamya. Reka mwakira tubwire amakuru ye, atubwire stati ye atubwire ibindi turakomeza. Karibu brother. Amazina yanjye yewe nitwa Blaise Giraneza. Okay. Ndi umusore. Umusore nk'uko wahoze ubivuga. Ndakijijwe. Nizera umwami Yesu. Nizera ko yankijije mu bo yakunze kuva kera. Amen. Nanjye ndimo mbiheshejwe n'igitambo cya Kristo gusa. Ndi umunyarwanda, mba mu Rwanda. Okay. Niho mba umunsi ku wundi. Ndumva ari ibyo ngibyo nakwivugaho muri makeya uwo ndiwe. Imana ishimwe. Uri umusore? Ndi umusore ushima Imana. Umusore ushima Imana. Okay, n'uwagutumiye nawe ni umusore ushima Imana. Ariko wifuza nyine, ufite umutima wifuza ushaka. Imana ishimwe cyane. Brother, nagutumiye kugira ngo uganirize the audience. Hari abantu baba bashaka ubuhamya, baba bavuga ati ariko biriya bintu muhora muvuga, mwigisha abantu, muvuga ngo mwarakijijwe, mufite ubugingo buhoraho, sometimes tujya tubona mubaho ubuzima ushaka kugaragaza ngo nkaho ngo mutaba muri iyi si, ibintu nk'ibyo ngibyo. Okay, nizo comments sometimes umuntu ajya abona yumva ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko haba hariho gutekereza ko nyuma y'uko tuvuga ko dukijijwe, nyine haba hari ubuhamya, like testimony iza gushimangira nyine umurimo uba warakorewe muri wowe. Okay, uko byatangiye, ndifuza ko watubwira like uko wakijijwe, ukatubwira uko umwami yakuzuye rwose, like urugendo rwawe uko wahoze, hari ubuzima wari ubayeho, hari uwo wari uriwe mbere y'uko wizera ubutumwa bwiza. Ndifuza ko watubwira before urugendo rwawe rwakuganishije ku
kugera uvutse ubwa kabiri simply ndumva ari ibyo ngibyo. Then nyuma ndaza kukubaza uko umaze kwizera your life after nyine umaze kwizera. Ni karibu. Murakoze. Nk'uko wari uri kubivuga, hari ubuzima butekerezwa cyane n'abantu umuntu akiri mu isi, ku buryo wibaza se ubundi hari ikintu gishobora guhindura umuntu bidaturutse kuko yavutse ameze wenda kuri kamere yiwe yavukanye, uburere ababyeyi bamuhaye, kikamuhindura kikamuvana mu buzima bumwe kikamugeza mu bundi. Icyo kibazo nakibajijeho nanjye cyane mu bihe byashize, nabyibazagaho kuko nabonaga isi yose turi abantu bamwe, udakora kino n'ubundi akora kiriya, bityo turi bamwe nyine, ugerageza akora ibidakomeye. Rero ibyo bintu nabyibazagaho cyane nyine nkabiburira igisubizo, kugeza no mu bintu by'Imana, kuko nakuze mu rugo batujyana gusenga, batujyana mu rusengero, bagashishikarira kutwigisha, nyine bakadutoza imico myiza. Rero akenshi njye nkajya numva ko itandukaniro ubundi riza hagati y'umuntu n'undi ari uburere cyane kurusha ikindi cyose, kuko najyaga mbona n'abantu dusengana kenshi, abantu tubana umunsi ku wundi baba mu rusengero, hari abo ndusha uburere no kwitonda no kumvira, kuko ntago nakuze ndi umuntu ujya mu makorali, kuko twakuze nyine bavuga ngo umwana wese uvuye muri Ecole de Dimanche ahita ajya kubatizwa, agahita ajya muri korali y'urubyiruko. Rero icyo ntekereza wenda nuko nkiri umwana aho najyaga muri Ecole de Dimanche, korali yasaga nk'aho ari imwe twese tukaririmba, naho naba nararirimbye. Nyuma rero nza kubatizwa, aho twasengeraga nza kubatizwa, ariko ikinjyanyeho cyane nari nsa nk'umuntu warambiwe mu ishuri ry'abana, kubera yuko nabonaga nakuze, ntakiri umuntu wo kwirirwa mu bana, ariko najya mu rusengero rw'abakuru bakansohora kuko hari ukuntu rwari ruto, rero abantu baba benshi abana ngo basohoke. Rero abana babaga ari abantu batarabatizwa, nkababazwa n'ukuntu bahora bansohora, bakansohora buri munsi. Rero mpita nshaka kubatizwa kugira ngo nicara mu bakuru numve ibyaho, ko nabonaga ari nabyo bindyohera kurusha mu bana nari mazemo igihe kinini. Rero nza kubigenderamo gutyo, ndabatizwa. Nyuma yo kubatizwa ndibuka ko abo twajyanye kubatizwa bose bahise bajya mu makorali. Mu makorali abatayagiyemo bakajya muri groupe z'amasengesho. Njyewe kuko ntago nabyiyumvagamo, numvaga atari ibintu byanjye, ndabireka, bakajya bakomeza kubimbwira, ariko nkumva ni ukubimpata ntago nabishobora. Sinajya imbere y'abantu ngo ndirimbe, sinajya mu byumba by'amasengesho aho numvaga ibintu byabo ari abantu b'abaturage baba bariyo birirwayo, nkumva sinabijyamo. Gusa bikantera ubwoba kuko batubwiraga ati rero umuntu agomba kuba afite ikintu akora mu nzu y'Imana. Bikantera ubwoba nkibaza se Imana yangeneye iki ngiye ngo ngikore. Rero nkajya numva hari nshobora kuzafata nk'umwanzuro ku wa gatandatu nkajya kureba abakecuru bakoraga amasuku nkabafasha, numva nicyo nazakora, ariko nabyo nkabura imbaraga kubera ko hakoraga abakecuru gusa, numva binteye ubwoba. Rero ibyo bikomeza gutyo, ubwo buzima bukomeza gutyo kugeza aho natangiriye kujya muri segonderi, muri interna, mba nk'umuntu wibohoye. Noneho nkajya nanga no kujya ku rusengero kuko numvaga bincira urubanza,
ariko urubanza binshira n'ubundi nkihesha amahoro ko mbona abajyayo n'ubundi nta kintu bandusha. So nkabyihorera nkaguma mu rugo, ndibuka ko nababwiraga ati ngiye rero mugende ndasigara ku rugo mbakorera ibisigaye. So biba gutyo rero ku buryo nko mu mwaka wajya gurangira wenda ngiyeyo nka kabiri cyangwa rimwe, nabwo ari uko wenda mu rugo bagezaho bakavuga ati noneho urajyayo ntuheruka, cyangwa se hari nka bonane cyangwa noheri nkavuga ati reka ngeyo gusa kugira ngo nerekane ko nagiyeyo, ariko bitandimo. N'ubundi najyayo nkicarira inyuma nyine, nari umuntu ugira isoni cyane, isoni nyinshi, ikindi ucecetse cyane. Rero nkumva sinisanzuye kuba ndi mu bandi bantu benshi dukorana, rero bigatuma kenshi mba ndi mu rugo, ndi umwana wo mu rugo wicariye utanazerera, ahubwo ndi mu tuntu ku mashine cyangwa se kwirebera televiziyo, amafilime. Ubwo bukaba ari bwo buzima bwanjye. So rero nko kuva mu wa kabiri segonderi usoza mu wa gatandatu nuko nari imeze, nubwo buzima nabagamo. So rero ndibuka ko njya muri interina mu wa kabiri, twagiye ahantu kwiga kure, rero ntangira kwibohora, ntangira gukora utuntu dutandukanye kubera ndi kure y'ababyeyi, ariko nkajya ngera igihe n'ubundi umutima ukanshinja ukavuga se bre, uyu muntu ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe, ku buryo utangiye kujya mu mafuta ya nayo nyine ntabwo bigukwiriye. So yewe rero mbere hari tukiga umubatizo, niba ntibeshye, cyangwa se nk'ahantu twasengeye hari umwigisha wigeze kwigisha, yigisha ukuzimu, yigisha uburyo abantu bazarimbuka ari abanyabyaha, yigisha ko icyaha icyo ari cyo cyose cyakurimbura. Rero ibyo byajyaga bigaruka, ndabyibuka ko hari igihe nabitekerezaga nkumva ndihebye nyine nzarimbuka pe. Birangira mfashe n'umwanzuro muri jyewe, numva ko amahirwe menshi ari ayo kurimbuka, kuko ndibuka ko numvaga nzarimbuka igihe cyose Imana itazampa akanya ngo ninjya gupfa inyereke nk'iminota 5 mbere, nihane vuba vuba, mvuge ngo n'ibindi byose nabasha kwibuka, ubundi mpite mpfa. Numvaga icyo gihe nintakibona nzarimbuka, kuko buri gihe niyumvagamo ibyaha bitagaragarira abantu kubera bwa bwitonzi no kumenya kubihisha, ariko nabyiyumvagamo muri jyewe, narabikoraga. So rero aho nari naragiye kwiga, ndibuka ko nahoraga nyine ngira icyo gihe, noneho cyari ikigo gishingiye kuri ADPR, bakagira rero amagurupe y'amasengesho. Hariyo nagiyemo bitewe n'uko kuntu nashakaga nyine niba ngiye no muri ibi gihe kinini nkwiye kugenera umwanya Imana ngasenga. Rero twayaga dusenga, nkajyayo ngiye kwihana kugira ngo mbigabanye. Rero nkabiterwa n'ubwoba, ikindi nkajya njya mu byumba by'amasengesho bakaduhanurira ko twakoze ibyaha runaka, hakaba hari ibyo niyumvamo, bakabarondora kuturondora, hakaba hari ibyo niyumvamo nkabyihana. Ubundi hakaba haza nk'umuhanuzi ukaze cyane, agakoresha igitsure cyane ku buryo hari igihe wisanga wanihaniye icyaha, waza gutekereza ukumva ntacyo wari warakoze, ubwoba bwabiguteye. So rero ibyo bihe byabayeho igihe kinini, ngeraho rero ndwana no kujya nikuramo ubwo bwoba ngo numve bunshizemo, birananira. Ntekereza ko rero igihe nabyibukaga byose nagiraga agahinda gakomeye, kuko najyaga agahinda nkanigunga, ariko simbyereka abantu kuko nabonaga bumbyereka n'ubundi, nabona ibyo babayemo n'uko ahari batajya babitekerezaho. Mbaho ubwo buzima rero kugera nsoje segonderi. Nageze igihe no gusenga nyine numva nta kintu nyine bimfasha, nta mahoro biguha, nta mahoro bimereza. Byampaga amahoro y'agahe gatoya ndi gusenga nyine, maze nko kwihana ibyaha nkumva ngize amahoro y'ako gahe gatoya, ariko nanone hari n'igihe
byambabazaga kuko nanone hari igihe nabaga ndi nko kwihana mu cyumba cy'amasengesho nkacumurira no muri icyo gihe nagiye gusenga nkumva n'uwo mwanya nawutaye. So rero ibyo bihe nyine byabayeho ibihe bikabije cyane. Baho ubwo buzima rero icyo gihe cyose cya segonderi ngeraho ndayisoza, ariko ntarayisoza najyaga mbwira Imana nkayibwira ati rero Mana uzampa umugisha nzagukorera, numpa umugisha nzagukorera, ariko nkabikoreshwa no kwikunda nyine numva Imana yankorera ibintu nyine nzayikorere. Rero nsoza segonderi Imana yampaye umugisha, impa amanota meza ndatsinda, ndetse mu bintu ntakekaga nyine amanota nakekaga si Imana yampaye, yampaye menshi ntatekerezaga. So rero nyishoje nyabonye ayo manota, noneho judgment iragaruka, wemereye Imana ko uzayikorera, wemereye Imana ko uzakora ibi n'ibi. Tangira rero Imana iguha amanota arenze nayo wifuzaga nicyo gihe. Mbura rero aho mpera, mbura ubujya muri korali, mbura ubujya mu byumba by'amasengesho, mbura ikintu nkora kuko nyine kubera uko nari meze nari umuntu ucecetse udashaka kujya mu bantu benshi. Bose nzayankora iki? Mu gihe mbitekerezaho rero ni kwa kundi umwana aba atangiye no gushaka ibiraka. Ndibuka ko bahise bampamagara, twari dutuye i Huye mu rugo, hanyuma bampamagara bambwira ko i Kigali hari ahantu habonetse akazi nagenda nkajya gukora akazi. So rero ndazamuka, ariko mpageze hari ibyangombwa byari bitaraboneka ngo ntangire ako kazi. Rero niyumvamo ko nkwiye kujya gusenga kugira ngo Imana ize kumfasha byihute mbona ibyangombwa ntangire akazi hakiri kare, ko hari haciyemo iminsi hafi icyumweru narazamutse. Rero njya gusenga, ndibuka ko nagiye gusenga mu Gatenga kuri ADPR yaho, iri mu Gatenga ari mu Mibyizi, nsanga bari gusenga, ndasenga bisanzwe. Amateraniro arangiye ndeba inyuma, ndi gusohoka hari umuvandimwe nabonye twabanaga i Huye nari nzi, twajyaga tunasenga naho twasengeraga, ndamubona numva biranejeje, tutari twanahanye gahunda. Ndamubaza se nawe ujya usengera hano? Nabwira ati njyewe rero ahantu henshi ndahasengera aho mbonye, iyo mfite umwanya aho bari gusenga njyayo nyine, abakristo ariko njyayo. So rero ahita ambwira ati ahubwo niba ufite umwanya hari ahantu maze iminsi njya, hari umwigisha mwiza, twajyana tukajya kwiga ijambo ry'Imana, tigisha neza. Ko mfite umwanya reka tugende tuze gutaha nyine, n'ubundi uyu mwanya sinkupfusha ubusa. Njyayo, ndibuka hari i Nyanza hejuru kuri ADPR yaho, dusangayo umwigisha yari afite semineri, ngira ngo twagiyeyo nko ku munsi wa kabiri. Icyo gihe yari ari kwigisha ku rupfu rwa Yesu Kristo n'uburyo yapfuye kugira ngo ku bwacu, kugira ngo urwo yapfuye rwari urwo twe twagombaga gupfa. Rero arabivuga cyane, ndibuka ko niba ari uburyo yashyiragamo amarangamutima menshi, cyangwa se twe twari tuyafite cyane. Ndibuka ko twarize turi benshi twumvise uburyo Kristo yababajwe. Ntaha nshimishijwe n'uwo mwigisha, ariko numva amenye n'amakuru mashyashya, kuko hari ukuntu ntari nzi Yesu nk'igisobanuro cya nyacyo. Urupfu rwe numvaga nyine ni umuntu wadukunze araza aradupfira, ariko umumaro wabyo nkawubura. So rero ntangira nyine kujya, niho natangiye kumva igisobanuro cya nyacyo cya Kristo n'urupfu rwe. Rero nyuma y'icyo gihe nibwo nakomeje kugenda, ko nari narahamagarwa muri ako kazi, tugakomeza kujya kumva uwo mwigisha. Nyuma y'iminsi nk'itatu tumwumva, niho mu kazi bahise bampamagara. Rero kuko ako kazi nakoraga iminsi yose kandi amasaha menshi, birahagarara sinongera kujya kwiga. Ntabwo batwemeraga telefone nazo,
ubwo nyine no kumva ama audio yiwe ko yaploadinga kuri YouTube birahagarara. Mara igihe kinini muri ako kazi, mara igihe kinini, ariko wa mushuti wanjye wakomeza kujyayo, njyewe birahagarara. Rero nyuma y'ako kazi gahagaze, nsubira mu rugo i Butare. Nsubiye mu rugo i Butare rero niho nyuma yaho haje kuzamo uko mbona akandi kazi n'ubundi Butare kajyanye n'ibyo nakoraga, ngakomerezamo. Ariko ngezeyo nsanga haba abavandimwe banjye ndetse n'inshuti twari duturanye, hari uburyo bakundaga nyine kujya gusenga cyane ku rusengero, bari mu makorali, ari n'abantu bakomeye muri yo. Nsanga noneho ububyutse bumeze nabi, basigaye birirwa mu byumba, basigaye birirwa bafasha amabibiliya, bigisha mu midugudu ahantu hose. Ndabibona nyine, ndavuga ati ibi bintu nyine ntibyoroshye, menya njye ndi gupfusha ubusa igihe cyane. Ariko nkaba ngira na principe y'uko abantu babigiyemo cyane babivamo vuba, kuko nari mfite n'ingero nkeya ngenda niha. Rero ndavuga ati ubu bubyutse rero bushobora kurangira vuba, reka mbihe igihe. Njye rero nigira no mu kazi, ndabyihorera, nkajya mba ndi umuntu waho gusa, kuko nari maze kubona liberté, nkoresha telefone, njye nkajya niyumvira wa mwigisha, nkomeza kumva ibyigisho bye, ngenda amenya Imana, ngenda amenya Kristo, ariko nkabimenya nyine nka head knowledge gusa. Ndetse byanzamuraga n'ubwibone, kuko najyaga mvuga ati nubwo bari abagenda ariko mbarusha ijambo. Rero icyo gihe nyine bo barakomeje, ariko nza kumva amakuru ko hari umushuti wacu twari twarabanye kera dukura, nubwo yaje kuhava kubera amasomo n'akazi akaza kuba i Kigali. Nza kumenya amakuru ko yagarutse akabigisha ijambo ry'Imana nabo. Uwo muntu rero ko njye nari muzi, ni pasiteri ariko yarapfuye mu minsi yashize, kuko njye nari muzi kera atarakizwa. Numva uburyo yabigishije ibintu bakaba ari byo bagumyemo, ndavuga ati nyine yarabayobeje. Niyo mpamvu y'ubu bubyutse, ni ubuyobe bakomeje kujyamo. Rero mbipinga gutya ibintu byabo, bati reka njye nikurikije umwigisha wanjye. Gusa uko bakomeza, kuko twabanaga umunsi ku wundi, uko bakomeza kuvuga ibyo yabigishije, uko nkomeza kumva rimwe na rimwe ibyo bavuga, nza kumva bijya guhura n'ibyo njya niga. Rero ntangira kugira amatsiko yo kubana nabo. Bana nabo usanga bari kumva ubutumwa bwiza, bari kuvuga Kristo, bari kuvuga noneho ubwo bwa bumenyi najyaga niratana ko mbarusha, umva baransize. Kandi bakavuga ko ibyo bintu biri mu buzima bwabo bahindutse, ari byo byatumye bazana ubwo bubyutse. Ngira amatsiko rero yo kubana nabo cyane, kujyana nabo kwiga ibyanditswe byera. Bagiraga akagoroba rimwe na rimwe ko kwigira hamwe, ntangira kubana nabo no kubabaza ibibazo byinshi ku byo ntumva. Baramfasha, ariko nyine nkakomeza kugwiza ubumenyi bwo mu mutwe. Baramfasha cyane, menya ibintu byinshi. Nyuma rero nihuse nuko uwo mupasiteri yagarutse i Huye. Agarutse rero turahura nanjye, kuko nkiri umwana njye twari inshuti. Nakuze ndi umuntu bakomeza bavuga ati ni umwana uzi ubwenge rero witonda. N'uwo mupasiteri rero nawe nkaba nzi ko ari umunyabwenge cyane, azi icyongereza cyinshi. Nkahora rero nk'umushaka w'ubumenyi nawe. Rero yakundaga ukuntu nza kumubaza utuntu, kumureba kenshi yaje mu biruhuko. Rero agarutse n'ubundi nawe ambonye, mbona aranyishimiye cyane. Rero sinabona umwanya w'uko tuganira byinshi, ambaza amakuru, ambwira yiwe makeya.
sinabona umwanya yuko tuganira byinshi, ahubwo nyine ndamusezera, nari ndi mu bintu by'akazi, ndamusezera nihute nsubire mu kazi, ariko twumvikana ko tugiye kujya tuganira, ko na nimero ye nari narayiguze ahita yiba muri bushya. Rero ntangira kujya nshatinga nawe kuri WhatsApp, mubaza ibibazo byinshi, aramfasha cyane, ansobanurira ubutumwa bwiza cyane. Rero aza no kuturangira channel yitwaga ngo ijuru ntirikorerwa, abantu bayizi abavandimwe, turayikurikira cyane. Njyewe by'umwihariko nkajya downloadinga ibihe bagize, ubuhamya bwabo, ibyigisho byabo byinshi ndabikurikira cyane. Rero muri icyo gihe niho hahise hazamo covid. Navuga ko covid batangiye kuyivuga ni muri 2019, ubwo batangira kuvuga ko yaje mu Bushinwa, ibintu bitangira guhinduka, umwanya uraboneka mwinshi, nibwo natangiye kugira nanjye ibihe byinshi, kuko natangiye kugira ubwoba mvuga ati aho si ibihe bidusohoreyeho, ibihe bya nyuma Kristo araje. Nangira noneho kubiha agaciro cyane. Ntekereza ko nicyo gihe natangiye no gusoma Bibiliya cyane, ubundi numvaga amasamoni bikarangiriraho, ntangira kwifatira Bibiliya nyine, kuko nahise ngira ikibazo mu mutima, aho ati byanga bikunze ibintu nizeraga n'ibi ngibi namenye biratandukanye. Nose mbwiwe n'iki ko ibi byo ari ukuri, ko babisoma muri Bibiliya n'abandi bakaba barasomaga muri Bibiliya, mbwiwe n'iki noneho ko ariko kuri ngo nkwizere kuri ndamenya noneho ntangire noneho mbereho n'Imana, kuko numvaga mfite ubwoba bw'ubuzima ndi kubaho. Rero nibwo nagiye kuri WhatsApp nyine kubera gutekereza cyane, ndapostinga ikibazo, ndavuga ati ese ko kubera iki ukuri turimo, ukuri twari tuzi hajya hagera igihe tukabona ukundi kuri, tukaba ariko twizera, kubera iki tutagakwiye gushaka ukuri kwa nyuma finali ngo ariko tuba dusohoyemo. Ariko icyo kibazo nicyo nahoranaga mu mutima. Rero uwo muvandimwe, uwo mupasiteri akibibona, ukanakomeje kuvuga ngo uwo mupasiteri ni Masengesho, yapfuye mu isi yashize, akibibona kuri stati ahita anyandikira inbox, arambaza se Blaise, ko upostinga ibi bintu ni ibintu bikwerekeyeho? Ndavuga ati ni ibibazo maze iminsi nibaza, kuko hari igihe tumenya ibintu ejo tukamenya ibindi tukabihindura, kuki tutagakwiye kuba dufite ukuri kose ngo tuba ariko twizera. Yego. Ahita ambaza se bihuye n'ibyo twari tumaze iminsi twigana? Ndavuga ati rero birahura, kuko hari ukuri narinzi imbere, ukuri kujyanye n'uko umuntu akizwa nari mbizi imbere, uburyo twihana Imana ikabona ko twakiranutse, hanyuma twakora icyaha nyuma yo kwihana tukongera tukasubira muri babandi bakwiye kurimbuka. None maze iminsi niga noneho iby'akandi gakiza. Ubwo ako gakiza nyine ni uburyo Imana ikiza abantu biturutse mu gitambo Kristo yatanze, kugira ngo tubarweho ubutungane bwe, hanyuma nawe kuko yabazweho ibyaha byacu. Wenda nagiye mvuga ngo ibintu nagiye niga cyane, nize uburyo Kristo yitambye we kugira ngo twe tubone ubugingo, kugira ngo atwunge n'Imana. Banyigisha uburyo agakiza nyine katava mu kuba umuntu yihannye gusa, kwihana bitari byo bituma umuntu abona agakiza, kubera ko nyine hari ijambo ryo muri Yohana wa mbere 5 guturuka nko ku 9 kumanuka niba ntibeshye, aho bavuga nyine ati niba twemera ibyo abantu bahamya, iby'Imana ihamya birabiruta. Ubwo bivuze yuko niba 2 guteranyaho 2 ari 4, tukaba tuzi ko ari ukuri kandi byavuzwe n'abantu. Noneho iby'Imana yavuze byo bifite agaciro, cyase ni ukuri kurenza uko nguko kw'abo bantu. Okay. Ubwo rero noneho bakavuga iby'Imana yahamije, ko yahamije iby'umwana wayo, ndetse ko
uwizera umwana w'Imana aba afite uko guhamya muri we. Yeah. Uko guhamya rero ngo ni uko Imana yahamije ko yaduhaye ubugingo buhoraho. Ngo kandi ubwo bugingo buhoraho bubonerwa mu mwana wayo muri Kristo. Ngo uwizera uwo mwana afite ubugingo, naho utamwizera aciriweho iteka. Ndi guparaphrasinga. So rero numva uko ni ukuri Imana yavuze, ariko nyine uwo murongo wo icyo gihe nari ntarawumenya, ahubwo nyine muri uko kwiga ngenda numva uburyo nyine Kristo, ngira ngo muri Korinto wa 2:5-21 niho bavuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamugize kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Rero numva uburyo Kristo utarigeze amenya icyaha, za nkuru numvaga za Kristo nari mbizi ko yabayeho akiranuka, abayeho ubuzima buzira icyaha. Noneho nkumva ko twe turi abanyabyaha, nkumva ngo Kristo yaratwitangiye, sinumva ko kwitangira ibyo ari byo, ariko numvise uwo murongo numva ko Kristo utarigeze amenya icyaha, buryo bwose yahindutse icyaha, ariko agihinduka ku bwacu, noneho ngo kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Numva ako gakiza ni ukuri, ndetse byo noneho biramakinga sense kurusha ibyo najyaga numva ni ibintu bifitemo n'ubwenge muri byo. Ni ukuri nyine gufite amaproof muri Bibiliya kurenza ibyo nizeraga. Rero nibwo nahise ntangira kwibaza rero icyo kibazo, nyuma yo kumenya uko kuri ndetse nzi byinshi, maze kumenya byinshi kubera kwiga cyane no gusoma ibintu byinshi. Rero mbajije uwo muvandimwe arambwira ati none se uko kuri wumva wamenye wagukuye hehe? Masengesho. Masengesho. Arambaza se uko kuri wumva waragukuye hehe? Ndamubwira ati rero uko kuri nafashijwe n'abavandimwe barabinsobanurira, ariko ndanabyisomera. Nsoma muri Bibiliya bitandukanye na mbere ntajyaga nsoma, ariko ndi gutekereza ko n'ubundi bya mbere barabisomaga muri Bibiliya. So rero ntekereza ko n'ubundi hari igihe gishobora kuzagera nkamenya ukundi kuri bitandukanye n'uko. Ubwo bigahura n'uburyo muri iyo minsi twari turi kujya tubwirwa n'abakuru bo muri iryo torero twasengeragamo, batubwira ati ariko rero ubwo bubyutse natwe twarabugize tukiri abana, uburyo hari igihe kizagera namwe mugacisha make, igihe muzaba mumaze kubona utuzi tubagira bize, igihe muzaba mumaze kugira ingo, igihe muzacisha make nyine, natwe ubwo bubyutse twarabugize tukiri abasore. Ahubwo uburyo mubwitwaramo nibyo bishobora kuba bibi, mukwiye kubikontorora, mukumva n'abakuru nyine impanuro tubaha. Navuga ati byanga bikunze ubu kuba barakuze, hari igihe nyine hari experience ubuzima butanga, ku buryo hari icyo bamenye kirushaho twebwe, ko barakuze kandi bakomeje gusoma Bibiliya. Ubu byutse niba barabugize koko, hari icyabihinduye. Rero nkumva igihe bizahinduka nzamenya ukundi kuri. Rero niyo mpamvu icyo kibazo cyambanye cyinshi mu mutwe. Rero ndi kuganira na Masengesho, arambwira ati none se uko kuri rero wamenye niba waragukuye muri Bibiliya, noneho wowe fata Bibiliya uyisome, usome byinshi bishoboka, ushakemo ikindi gishobora kuba gisa n'uko kuri kw'agakiza k'umuntu gaturuka kuri Kristo wenyine kubw'igitambo cye, nubona ahandi, cyangwa se ukabona ikindi Bibiliya ivuga gishobora gukiza umuntu, uzaze tukiganireho, nanjye wasanga wenda ari ubumenyi buke mfite. Abimbwira gutyo, hari nijoro cyane ndabyibuka, sinahita nsinzira, ndafata Bibiliya ndasoma byinshi, nahereye ku Isezerano Rishya, ndasoma ibitotsi biranyisha, ndaryama, n'ubundi nari bubyuke njya mu kazi, ndazinduka ngeze mu kazi, n'ubundi ntangira gusoma Bibiliya muri telefone. Ntekereza ko muri icyo gihe nshobora kuba naricaga n'akazi kubera kutakurikirana, ahubwo ndi gusoma. Ariko nyine nabaga nshinzwe gucunga abandi bari mu kazi, urumva nabaga mfite akanya ngiye ko kuba nicaye, ariko nyine
sinanabakurikirane cyane nkabibaharira. Rero icyo gihe ndasoma cyane, ndibuka ko nasomye cyane cyane ndi gushaka icyo kintu. Ngera aho hashira nk'icyumweru numva warakibuze, numva ndakibuze, numva ndetse sindi bukomeze. Ndamwandikira n'ubundi ndamubwira ati rero ntacyo ndi kubona. Niho yahise ampa ibyo byanditswe, ampa ibyanditswe byinshi binyereka uburyo ko uwizera umwana w'Imana ariwe ufite ubugingo, utamwizera aciriweho iteka. Akomeza binyereka, ariko ageze aho muri Yohana wa mbere 5 umurongo wa 9 kumanuka, anyereka uko kuri, ndetse ko ari Imana yabihamije ubwayo. Ariko aho bitangaje noneho anyereka ko umuntu udahamanya n'Imana aba ari kwita umunyabinyoma. Akambwira ko umuntu uvuga igitandukanye n'ako gakiza aba ari gufata Imana akayita umunyabinyoma, aba ari gutuka Imana. Numva noneho ngize ubwoba bwinshi. Ndavuga ati burya bwose najyaga ntuka Imana ntabizi, ndi kwita umunyabinyoma, kubera ko navuga kandi gakiza gatandukanye n'ako Imana yatanze. Mvuga ahandi umuntu yakura ubugingo buhoraho butandukanye n'ubwo Imana yatanze. Birambabaza, ariko nkabona na bagenzi banjye bamwe nabo batuka Imana muri ubwo buryo. Numva ngize n'ishyaka ryinshi ryo kujya kubabwira murekere gutuka Imana, murekere aho pe. Rero bikanangora kubera guceceka kwanjye, nyine nabaga ndi umuntu utuje cyane. Cecetse nyine, abantu bajya babyita kujunjama. Nawe umwana ucecetse cyane ku buryo hari abambwira ati ntituzi ijwi ryawe. N'ako kazi nyine uburyo nagakoragamo byabaga bitangaje, ku buryo ni ukugenda ukongorera umuntu uti kora ibi ngibi, kandi wagakwiye kuba uri kumubwira. Abandi bagakora baba bamubwira ati we kora ibi ngibi vuba vuba, ngiye ari ukumwongorera. Rero bingora uburyo nzagenda mbwira abantu. Ariko nubwo nyine byageze aho numvaga ari ukuri kumeze neza, kutarimo ikinyoma, ariko kukwizera nkumva ntabwo ndakwizera, kubera yuko bavugaga ko ako gakiza n'Imana igatanga ntabwo ari umuntu ukiha. Bakanasomera mu Befeso 2:8 bambwira ati mwakijwe n'ubuntu bw'Imana, mwakijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Rero nkumva nimita mvuga ati ndabyizeye, ndaza kuba mbyihaye. Mara icyo gihe rero nanone mbabajwe n'uburyo Imana yampaye ubumenyi nyine kwizera. Ho nababaraga cyane, hari n'igihe cyageraga nijoro nkanarira, nkarira mwibaza. Najyaga mbaza Imana ibibazo byinshi, nkabaza se kuki washimye kumenyesha ibi bintu, simbyizeye. Ko numvaga umuriro uri ku mutwe, nyine mvuga ati isaha n'isaha nimpfa ndahita ndimbuka, nubwo nzi uku kuri ntabwo ndakwizera nyine. Ariko nkabona abashuti banjye twigana umunsi ku wundi bo barakumbwira ati twarizeye, ariko simbone nyine barabaye nk'abamarayika. Ko numvaga umuntu wizeye ahita ahinduka akaba nk'ari nk'umumarayika, ntiyongere kuba wundi buzima bw'icyaha na gato. Rero nguma muri icyo gihe. N'ubundi rero nza kumwegera masengesho, ndamubaza se kubera iki, kubera iki nyine Imana yashimye ko menye uku kuri ntime kukwizera. Ndamubaza se kubera iki nyine Imana yampaye ibi bintu kubimenya, ariko sime kubyizera, ko numva umuriro uri nko ku mutwe nenda ndi gushya, akanya n'akanya nahita ndimbuka, kubera iki? Ndibuka ko najyaga ngenda no mu muhanda nigengesereye ngo ntapfa ntariya byizera. Rero nkajya numva nsa nk'ufite n'ishyari, abandi bashuti banjye bo barabyizeye, kubera iki isi Imana itabimpa. Rero mubajije arambwira ati ese uba wumva kwizera ari iki? Nyine kwizera ni iki ubundi? Iyo ibyanditswe byera biri kukubwira ko kwizera ari byo bituma umuntu Imana imwemera, kwizera wumva ari nk'iki? Ati nyine kwizera mba numva ari nk'ikintu Imana izi ikagushyiramo kiguhindura, kuko nari mbizi ko iyo umuntu yizeye aba ahindutse icyaremwe gishya, kiguhindura ukaba undi muntu utari uriho kera, nyine ukaba icyaremwe gishya
cyo kuvuga yuko ugiye kugenda noneho ukurikiza ibintu byose wubaha Imana ku gato n'akanini. Nawe ati numva ari uko nguko kandi nkumva ko igihe byanjemo nzabyumva, nkumva ari nk'ikintu kizaza kikampindura nyine nkabyumva ko mpindutse nkaba umwizera. Ahambwira ati none se ukuri kw'ijambo ry'Imana ku buryo umuntu abona agakiza byo urabizi? Ndamubwira ati ndabizi, ndetse mba numva ari nako kuri guhari, nta kundi kuri guhari, mba numva ari byo byonyine. Nawe ati ariko nyine kubyizera ntabwo ndabyizera, nubwo mbyumva ko ari ukuri, ndanabibwira abantu bakeya mbashije kuvugisha, ariko ntabwo ndabyizera. So rero arambwira ati rero kwizera harimo kumenya. Mu Baheburayo 11 niba ntibeshye umurongo wa mbere bavuga kwizera ko ari ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya. Arambwira ati kwizera cya mbere harimo kumenya, kandi waramenye uburyo uri umunyabyaha, ndetse ukaba umunyabyaha bidaturutse kuko wabikoze byinshi, ahubwo bituruka no mu ivuko, ariko niyo ukuze ukora nawe ibyaha ujya ubibona ubwawe, ibyo urabizi. Nawe ati maze kubimenya ko ku bwa kavukire ndi umwanzi w'Imana, ariko no kubw'imirimo mibi ndi umwanzi wayo. Akambwira ati rero ikindi harimo kumenya yuko icyo kintu utakikiza, kubera yuko ntabyo wakora, nta byawe byagutunganya. Nawe ati ibyo ndabizi nyine, ndabizi pe, ndabizi kuko ijambo ry'Imana nari maze kumenya imirongo myinshi nyereka ubunyabyaha bwanjye, nyereka uburyo umuntu aturuka mu nda ya nyina nyine ari umunyabyaha, ndetse iyo amaze kuvuka ariyo bagize akabeshya. Muri Zaburi genda mbona uburyo Dawidi agenda avuga uburyo yaremanywe gukiranirwa mu nda ya nyina, nibo ibyaha ni nyina yamubyariye. Ibyo binyereka uburyo nyine tuvuka turi abanyabyaha. Nawe ati ibyo ndabizi cyane, nkajya mbimusubiramo nkamwereka n'aho byanditse. Arambwira ati nyuma y'ibyo rero unamenya yuko umenya Kristo, umenya n'igisobanuro cye, umenya ko Kristo ari Imana. Imana yahindutse umuntu kugira ngo ibyo byo abijyaho impaka ntaho bahera, kuko ibyanditswe byera bibivuga. Nko usomye nk'igice cya mbere cy'igitabo cya Yohana, ubutumwa bwiza, niho ugenda ubona uburyo ijambo mbere na mbere hariho jambo, ijambo yahoranye n'Imana, kandi ijambo yari Imana, nta cyaremwe kitaremwe nawe, ariko hasi kugira babyemeze neza akavuga ngo jambo yabaye yahindutse umuntu. Ubwo kandi niwe Yohana agera akabereka ati dore nguriya ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Icyo bitanga igisobanuro cy'uburyo Kristo ari Imana. Ibyo byo nari maze kubimenya. Rero nyuma y'ibyo arambwira ati rero uwo jambo yaje mu isi ahinduka umuntu, abaho ubuzima ameze nk'umuntu, ariko we ntiyakora ibyaha. Niho dutandukaniye. Nawe ati ibyo maze kubimenya. Ikindi arambwira ati noneho rero ikindi uzi ko yapfuye n'icyamwishe. Ati ndabizi ko yaje mu isi, ariko aza gupfa, apfa azize ibyaha, ndetse ababyibeshyaho kenshi ntabwo yishwe n'abantu, ahubwo Imana mu ijambo ryayo ihamya ko ariyo yamwiciye, ikamushenjagura, ikamushyiraho biriya byose. Nubwo tubona ari abantu babikoze, ndetse judgment bariho kuko bamwishe, ariko nyine ni n'Imana yashimye ko bamwica, kuko Isaya 53 iyi Imana itabishima, ntabwo yari kuko ni na kenshi babigambiriye ntibabigereho. Nawe ati ibyo ndabizi, ndabihamya rwose ko ari uko byagenze, ndetse biturutse mu byanditswe byera. Rero mbimubwiye aranambwira ati uranabizi ko yazutse? Arambwira ati ibyo byose ndabizi. None se uba wumva ibyo byose yarabikoreye iki? Ariko ambaza. Ati rero ibyo byose yabikoze ku bwacu twebwe abantu. Musubiramo wa murongo wo muri Korinto wa 2:5-21, kuko
nyine utigeze kumenya icyaha ari we Kristo, Imana yamushyizeho ibyaha byacu kugira muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Rero arambwira ati none se sinumva ko ubizi, ubwo icyo ubura ni ukumva yuko ibyo bintu ari wowe byakorewe, Kristo ari we yabikoreye, bityo ukwiye yabikoze. Niba wizera ko ibyaha byawe yabipfiriye, ukwiye kwizera ko yanaguhaye ubutungane bwe. Niba Kristo yarapfiriye ibyaha byawe, ukaba ubihamya ko ibyo yabipfiriye, ukwiye no kuba uhamya yuko impamvu yabipfiriye kwari ukugira ngo aguhe gutungana kwe. Yego. Habeho ingurane nk'uko uwo murongo maze kuvuga bimeze. Utigeze kumenya icyaha yahindutse icyaha kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Rero kubyizera ni ukumva ko ibyo bintu ari wowe byagiriweho. Numva wa mugani ni njyewe ahubwo wari uri gutekereza ibintu uko bitari. Natekerezaga kwizera nk'ikintu nyine sinatekerezaga n'igisobanuro. Supernatural power iza mu muntu. Sinanumvaga iryo jambo kwizera ngo ndihe basi ubusobanuro bwaryo gusa, ahubwo numvaga nyine ari izo mbaraga ziri supernatural. Rero navuga ati ndumva noneho mbyizeye, ndabyizeye. Arambwira ati rero usenga Imana ibyo bintu bibe igitsikamutima muri wowe, bibe ukuri wanazira nyine wumva. Ndavuga ati rega nta kundi kuri narinzi uretse kumva ko nashakaga nyine nk'ikintu kizahindure ntumve kiri kumpindura. Icyo gihe twahise dusoza kuganira, mpita nsenga nyine nshima Imana ko impaye kwizera. Ntangira guhamya ko mfite ubugingo buhoraho, ntangira kumva ko nyine Imana wa mugani ntabwo ibeshya, niringiye ubugingo buhoraho bw'Imana yasezeranije abazizera, ndetse kuko Imana itabeshya, ibyo yasezeranye izabisohoza. Ndishima, ka gahinda nari mfite, wa mubabaro nari maranye iminsi numva urashize. Numva iyo nkuru itashye mu mutima wanjye. Muri ibyo bihe hahise hazamo Covid mu Rwanda, hazamo lockdown. Mara agahe gatoya ibintu bitarajya ku murongo ngo abakozi bamwe basubire mu kazi, mpagazeho ariko nicaye mu rugo. Rero muri icyo gihe nibwo nicaye mfata umwanya wo gusoma ibyanditswe byera byinshi, bigenda bimpamiriza Imana iyo ariyo, ko ari Imana yera itabana n'umunyabyaha, ko twe turi abanyabyaha biturutse mu ivuko ryacu. Nigana n'abo bavandimwe cyane, twigana igihe kinini, twiga igitabo cy'Abaroma nicyo twari turi kwiga. Nkomeza kumva amasermons menshi, kuko niho natangiye kumenya abigisha benshi harimo ba John MacArthur, Paul Washer. Byajyaga bindambira mbere kubera ko numvaga ni ibintu birebire binsaba kuba ndi kubyumva mu rundi rurimi, birandambiye. Kandi narebaga wenda filime zo mu Cyongereza zo nkayireba y'amasaha angahe nkayirangiza nka season, ariko ntangira rero kumva n'ayo masermon ngenda ndushaho kumenya Imana, ngenda ndushaho kuyumvira. Ariko muri icyo gihe nkahorana nanone ikibazo, se ko menya inkuru nziza nzayibwira abandi gute? What's next? Nzayibwira abandi gute? Ndagenda mbigumane, ngenda nigane n'abandi, nibajya kubibwira abandi ngewe nkite nitahira. Ko kuvuga ubutumwa bwiza ari ikintu Imana idushishikariza. Ntangira nyine kwibaza nzabivuga gute noneho ko ncecetse, niyo ndi kuvuga mba numva mfite isoni zo kubwira abantu. Washaye ntago ndabigenza gute noneho, ndabigira gute? Rero kandi uko nsoma ibyanditswe byera byinshi, nkabona abizera bahitaga bavaho bari bakajya kubwira abandi inkuru nziza. Nkabona nk'uriya mugore w'umusamariyakazi, Kristo akimara kumubwira ibye yahise yirukanka ajya mu mudugudu arababwira ati
muze murebe umuntu umbwiye ibyanjye. Bikomeza rero kundya mu mutima, nzabivuga gute? Ntangira rero kwimenyereza gake gake, mbwira abantu bo mu rugo gake, ariko nabyo twaba turi muri ya study nkashaka uburyo ndi buze kuvuga kugira ngo mbimenyere. Nibwo twatangiye kujya tujya kubwiriza mu ngo kubera lockdown, tukajya dusanga umuntu mu rugo iwe cyangwa iwabo, umwana umwe n'ababyeyi be, ko abantu babaga bafite umwanya wose, twicara tukaganira ijambo ry'Imana, nkajya nawe mfata umwanya atanga nk'inyunganizi. Nibwo natangiye kujya mbimenyera, ntangira rero kujya nanjye ngira abantu mbwiriza, babwira inkuru nziza y'ubutumwa bwa Yesu Kristo. Ibyo bigeraho biranezeza cyane, ndetse no kubana n'abo bavandimwe, urumva bo bari bamaze igihe babyiga, biramfasha cyane, bakajya banyungura ibyo bize n'ahari. Rero biramfasha cyane, biramfasha. Nuko nyine natangiye kubaho ubwo buzima noneho bwo kwishimira agakiza, kwishimira Imana, gukunda ibyanditswe byera cyane, kuko nabonaga ariho nkura ibigomba kugenga ubuzima bwanjye. utaragera like kuri impact y'ubutumwa bwiza mu buzima bwawe, ni ukuri brother, nyine Imana ni umubyeyi uheka umwana ntabe yamujishura ngo amute. Iraduhetse, turi muri yo, turi muri Kristo, dufite ubugingo buhoraho. Nyine urukundo rw'Imana sometimes hari igihe numva nk'uku nguku nicaye ndimo numva umuntu arimo ambwira ubutumwa bwiza uko bwamuhinduye, ubuhamya bwe muri make. Ni ukuri iyo Imana nyine ni urukundo rwinshi, yaradukunze pe. Iyo nicaye ndimo mbyumva, nyine numva mbabaye ku bw'abantu nyine batabasha kumva iki kintu deeply mu mutima nk'uko twebwe natwe tuba twagira ubuntu bwo kucyumva, ku buryo nyine uko Umwami ashoboza njyewe cyangwa se ajya adushoboza, nyine nsabira n'aba bantu batizera, kandi Imana ijya itwumva. Imana ishimwe ko yaguhetse mu mugongo wawe, kandi ntabwo uzavamo, uri umwana wayo. Imana rwose ibishimirwe cyane. Nakomeje kubyumva nkumva amarangamutima yaje iyo umuntu arimo kumbwira ubuhamya. Ni ukuri, kandi uko ndushaho gutuza cyane, numva ntega amatwi numva ibintu arimo kumbwira byanyinjiyemo cyane, ntangira gutuza cyane, like courage zikabura, nkumva nagiye, sinzi ukuntu meza. Ni uko nguko ndimo kwiyumva, ariko Imana ishimwe ko yagucunguye, ishimwe ko yagukijije, ishimwe ko nyine utakiri mu mubare w'abarimbuka. Ubu ni ukuri, Esironi niwe waririmbye ngo sindi uw'isi, ntabwo tukiri ab'isi. Mu kanya natekereje indirimbo ya Jonathan, umuvandimwe mwene data, ivuga ngo ushimwe Kristo, ushimwe Kristo, byirato byanjye, tuzahore tuvuga ubu buhamya. Imana ishimwe ko yagukoreye iki kintu. Nagira ngo nkubaze, mbese ni nko gukomeza mu by'ukuri, nuko nagiye mbanze nkubwira ukuntu ndimo kwiyumva, byatumye ntuza cyane. Hari n'ukuntu nari natangiye mfite courage n'ibiki. None ni ubuhe buzima wagize? Like sometimes abantu bajya bavuga ngo abanyabuntu ngo ni uburenganzira bwo kujya mwikorera ibyaha n'ibiki n'ibiki, ngo mwarababariwe, ngo none ubwo kubwo kutamenya nyine ijambo ry'Imana. Ariko niki byagenze biti cyatumye nyine utabanga? Kuko hari n'abameze gutyo bakora ibyaha kuko Kristo ngo yabishoje. So it's their free
time ni igihe cyabo rwose, ubuzima bwabo bakabumara bari muri iyo nyerance imeze gutyo. So ndibaza ni iki cyatumye nyine ni ibibazo bibiri. Ni iki wamenye nyine ku buryo cyatumye wumva ko ibyaha utagomba kubikunda? Ikindi ari nacyo uri buvuge wenda twanasorezaho bijyanye n'igihe aho tukigeze, nyine ni ubuhe buzima bwaje muri wowe? Ni ubuhe? Kuko byanga bikunda iyo hariho kuvuka kwa mbere haba hariho kuvuka kwa kabiri. Iyo twavutse bwa kabiri muri Kristo Yesu, hari ubuzima wari ubayemo mu kuvuka kwa mbere cyangwa se muri kiriya gihe wari upfiriye mu byaha. None umaze kuvuka bwa kabiri, nyine ni ubuhe buzima usigaye ufite muri wowe, usigaye ufite ku buryo nyine buri presenting nyine bugaragaza upresentinga mu bandi, waba ugenda uvuga abo mubana wenda kugenda ntabwo wamenya ubuzima bw'umuntu ubona acaho, ariko nyine ni ubuhe buzima wakiriye muri wowe? Ni ubuhe buzima wishimira kubaho? Kubera icyo ubaho? Ese ubishobora ute? Ubibasha ute? Ndumva ni icyo kibazo. Undi rwose ndimo nanezerewe cyane ku buryo utabyumva. Nari ntarumva testimony yawe mu by'ukuri, ariko ndanezerewe cyane kuyumva. Ni karibu. Imana ishimwe. Hari uko ndi kubivuga, icya mbere guhinduka, hari uburyo nk'umuntu nzi kera ashobora nko kundeba akabona nta tandukaniro. Nimbivuga si uko ibyaha nakoraga nakomeje kubikora, yego, ariko nanone ntago nabaye umutagatifu, ku buryo umuntu wambonaga ndi umwana ucecetse uri hariya n'ubundi ashobora no kuza akabona ahubwo noneho ndacyacecetse cyangwa se sinkinacecetse wenda nk'uko nari ncecetse, ahubwo akavuga ati ahubwo byarahindutse ntukitonda nka mbere. Ibyo ugiye kubipimira aho nyine waba ubyishe, kubera ko ubutumwa bwiza ntago ikintu cya mbere buba bugomba guhindura ni umutima. Yego. Iyo tuvuze agakiza, ibyo dukizwa umujinya w'Imana. Yego. Ku buryo umuntu, hari ikibazo bajya bakunda kubaza umuntu wakijijwe iki, nakijijwe ibyaha, akaba ariko asubiza, bagahita bamubaza se ntabwo ukibikora ko wakijijwe ibyaha? Ariko icyo dukizwa ni umujinya w'Imana iba idufitiye, kuko twari abanyabyaha dukwiriye kurimbuka. Yego. Icyo kintu abantu bagakwiye kujya bakimenya, bakamenya uburyo muri kamere yacu umuntu wese atari uwitonda, atari umusazi gusa, umuntu wavutse, ibyanditswe byari nibyo bivuga, sinjye, uwo wese avukana umujinya w'Imana umuriho, kubera icyaha tuvukana, tuvuka turi abanyabyaha, ni ibyanditswe bivuga. Kuba umuntu rero avuka akwiye kurimbuka, yanakora agaprovinga icyo kintu koko akwiye kurimbuka, ni umunyabyaha, warangiza mbabazwa ntago n'abantu bazabireba, wagakwiye kuba ubasoba, ugatekereza kuri icyo kintu, cyane nk'abakristo, abavuga ko ari abakristo. Niba uhamya ko uri umukristo, byanga bikunze uhamya, hari ibintu bimwe utahusha, wizera ko hariho Imana. Yego. Ndetse urabizi ko iyo Mana yera. Ubwo nuko ariho nibanzeho cyane, nzi ibyabo cyane. Uzi Imana, ndetse uzi ko Imana yera, ndetse uzi ko Imana iba mu ijuru, uzi ko hariho n'ukuzimu, Imana izahaniramo abanyabyaha. Ibyo urabizi, ndetse wavutse ubitozwa, ndetse no mu Bibiliya byanditsemo, si ukuri wenda kw'ibihuha. Ibyo kuba ubizi, urabizi ko ukora ibyaha, ndetse ntabwo uzi igihe uzapfira. Kwicara rero ukabiturizamo, niho mbonera danger, niho mbonera ikibazo gikomeye, ndetse mbona ko harimo kwitera ikinya gukomeye. Yego. Kuba rero Imana ibaye yaradukijije, ikaba yarerekanye uburyo umuntu ashobora gukira akabana nayo,
kubera yuko hari abazarimbuka hari n'abazajya kubana n'Imana. Ibyo tugenda tubibona mu byanditswe byera, hari abazajya ibumoso abandi iburyo, hari abo Bibiliya yita ihene abandi intama, ariko bigasoza bivuga ati hari ukuzimu kuzajyamo abo badatunganiye Imana. Noneho njye ndabizi ko ntatunganye, none ndicaye ndatuje, sinzi igihe nzapfira. Kuki se nyine icyo kintu numvaga ari ubusazi, no kwitera ikinya gukomeye. Niba ubyizera gutyo koko, reka abe ari wowe mperaho. Niba wizera ko hari Imana yera izahana umunyabyaha mu kuzimu, ikaba izanajyana abandi mu ijuru, ukaba wifuza kuzajya mu ijuru, wagakwiye kuba ushaka ikintu kizatuma ubana n'Imana mbere na mbere. Icyo kintu nta handi ukwiye kugishakira, ni mu byanditswe byera, apana kukibwirwa. Niyo mpamvu mvuze ibyo, ni uko mu byanditswe byera byanga byakunda niho havuye yuko umenya ko hariho Imana, niho havuye kumenya yuko hariho ukuzimu n'ijuru. None ni nawe byanga bikunze hari umuti wo kugira ngo umuntu atazarimbuka. Imana niho yabivuze, niba itarimo aho ntabihari. Rero muri icyo gihe ibyo navuga icyahindutse muri jyewe ni uko nagize amahoro. Nagize amahoro ntari naraboneye ahandi. Kuziye mpamvu, ni impamvu z'uko numvise ko Imana yampaye ubugingo buhoraho kubwo kwizera. Ese numva ko Imana yampaye ubugingo buhoraho kubwo kwizera. Numva Imana impaye ijuru kuzabana nayo, bitavuye mu byo nkora kuko nari n'umunebwe njye. Numva ubwo buntu burandenze. Imana kwitegereza umunyabyaha nkanjye utayitayeho, uyituka, bimwe twahereye kare tuvuga, kubera guhamya ibyo itahamije, iraje intoye muri bamwe mu bizera nk'ibyanjye, intoyemo impaye kwizera. Ubu nkaba ndi mu isi niringiye ubugingo buhoraho, ubwo Imana itabeshya yageneye abayizera. Numva ngize amahoro. Icyo kintu kimwe cyo cyarahindutse. Ikindi naherekane navuga mu byatumye ngorwa no kwizera, n'ubuzima buhindutse. Ubuzima buhindutse gute? Nkuko nabivuze, numvaga nzahita ntangira kubaho ndi nk'umumarayika ahari, nta kindi kintu nkora cy'icyaha. Ariko ibyanditswe byera bigenda bimpamiriza cyane uburyo uwizera ataramira mu byaha. Ataramira mu byaha kubera ko aba yarabaye umwana w'Imana. Imana mu by'imukiza imukiza urupfu, ariko ikamukiza n'imbaraga z'ibyaha. Bityo uwizera aba afite noneho imbaraga zo kumvira Imana, mu gihe utizera we nta bushobozi aba afite bwo kumvira Imana. Ibyo ni ibyanditswe byera. Utizera nta bushobozi bwo kumvira Imana, uwizera ufite. Rero nabonye yuko noneho ubuzima bwo kumvira Imana burashoboka. Imana impaye Mwuka Wera umfasha kumvira Imana. Noneho uwo Mwuka Wera niba nkufite, uri muri njyewe, atuye muri njye, agiye kumfasha kugenda numvira Imana noneho. Rero guhera icyo gihe nizereye, ntago navuga ko ntongeye gukora ibyaha. Ahari na mu gitondo nabikoze. Ahubwo icyahindutse cyo ni uko noneho nashoboye kubona imbaraga zinkura mu byaha, ariko mbishobozwa nuko ntari kubikora kugira ngo Imana izampembe ijuru, ahubwo mbikoreshwa nuko ndi umwana w'Imana. Ndi umwana w'Imana. Rero umwana w'Imana ntabwo akwiye kubaho uko abonye. Nk'urugero bajya batanga nuko nyine ntabwo tuzabona nk'umwana wa perezida yaje muri santere runaka wenda ngo ahite agura nk'imbada ayirire aho ngaho. Ntabwo wabibona. Hari ubuzima bakwiye kubaho bijyanye n'uko na statiye. Rero tekereza ku mwana w'Imana, ntabwo akwiriye kubaho mu byaha, n'ibi bintu bitamukwiriye. Ndetse byananyongereye kubabazwa
n'igihe nabaho nagomeye Imana kuko nk'urugero niba hari ikintu kimbabaza nyine muri ubu buzima hari n'ibindi bimbabaza byinshi nkababara ariko ikintu kimbabaza nkabaho ntafite n'amahoro ni kubona ndi nko gukora icyaha ejo nkagisubira nkabona gisa nkaho kindushije imbaraga birambabaza kuko mba ndi kugomera umwami wankijije birambabaza mpita ntekereza icyo kintu nkumva ndababaye so rero ubuzima bwahindutse muri ubwo buryo ntangira kwishimira ijambo ry'Imana nk'aho ariho ndi kubona ibingayidinga byose nkwiriye kubaho ubuzima nkwiriye kubamo ko nkwiye kubukura hano rero ndabibona bitangira no gutuma noneho mbibaho bimwe na bimwe mbibaho ndahinduka imyanzuro y'ubuzima bimwe nagendaga mfata ndayireka noneho ikindi cyahindutse cyo nayerekanye nkivuga isoni zisa nk'izigabanutse no guceceka cyane ahubwo ngira ifuhe ryinshi ryo kumenyesha abandi natangiye kujya nandika amasitati cyane nkayashyiraho iminsi myinshi agahoraho kugira bayasome bivaho ntangira kujya mbwiriza kuko icyo gihe cya covid cyaje kurangira njya kwiga ngiye kwiga nibwo natangiye nageze ku kigo nyine mbona abantu bari muri icyo kigo ni benshi cyangwa bikunze hari icyo Imana yatumye njyayo kitari ukwiga gusa ntangira rero no kujoyininga bamwe ntangira kujya mbigisha nkabwiriza ubutumwa bwiza nkabona ko aricyo kinkwiriye naba ndi muri bene data nkabona byanga bikunze hari inshingano nkwiye kuba nkora zo kubafasha kuko ijambo ry'Imana ritwereka ko turi ingingo zikwiye kugirirana rero ibyo bituma mbikora no kwandika utuntu twinshi ngenda ndutanga kuri social media cyane ncecetse ntashaka kwerekana ko ari ibyanjye ariko nkabitanga nkabona byabonanywe n'abantu benshi ndetse rimwe na rimwe bakanambaza nkabasubiza rero nangira kugira iryo fuhe muri famiye nkababwiza inshuti zanjye nyinshi nyine ubuzima buhinduka gutyo wa wundi wari ucecetse uri mu cyumba ntangira noneho gushaka ati noneho ninde ugezweho nawe ngo mubwire ninde ugezweho ngo mubwire ibyo rero byaraminduye cyane byaraminduye ubuzima burahinduka Imana ishimwe cyane rwose ubwo rero uko noneho mbayeho ubuzima bukurikiyeho uko mbayeho mfite ibyiringiro ibyiringiro byo kuzabana n'Imana hari igihe nabyo mbona hari nko kwitera ikinya ariko hari uburyo bumwe ntatinyamo urupfu nanone ngiye kuvuga ngo sintinya urupfu byo kuvuga ngo gute kuko ndatekereza hagize umuntu uzana nk'icyuma aje kukinera ntabwo navuga ngo ndahagarara nk'umuntu udatinya urupfu nyine ahubwo hari uburyo bumwe ntarutinyamo kubera yuko ntabwo mfite ikibazo cyaho naba ngiye nzi ko naba ngiye aheza naba ngiye kubana n'Imana rero ntabwo ntinya urupfu muri ubwo buryo mbayeho mfite umunezero wo kuzabana n'Imana mbayeho mfite ibyo byiringiro ndetse n'igitsikamutima ku buryo nta bindi mbona ndetse nshaka no kubibwira abandi bamenye ko abo nkunda bose intege nke ngifite ubwo abo ntarabibwira ndacyafite intege nke niduhura wenda warabonye ibi uzanshotora umbwire ati mbwira bya bintu bizamfasha ubwo hari ndacyafite intege nke ku muntu ntarabibwira abyumve ariko nibwo buzima mashaka kubamo mashaka kubaho mbibwira abantu nkanezezwa no kubona abakijijwe nkanezezwa no kubona abahinduwe nabyo ariko nanone nkanishimira kubana n'abizera tuzabana by'iteka ryose ikindi kinezeza kurushaho ni ukubaho numvira Imana kubaho numvira Imana mu buzima bwanjye ikibintera nyine ni uko nzi ko mbikora cyane ni nanjye bigirira inyungu ariko ndi kubikora
ibyo binezeza data, binezeza Imana yankunze. Wahoze uvuga ku by'indirimbo nyinshi, hari indirimbo nanjye maze iminsi ndi kumva cyane ya Esroni, ariko kuvuga ngo uwo dukunda tutaramumenya, uwo dukunda tutaramumenya. Rero ndamukunda ntaramumenya, ariko niwe wabanje kunkunda. Ariko mfite ibyiringiro ndetse mfite amatsiko yo kuzabana nawe noneho mwirebera amaso ku maso tudatandukana, ariko nazagira umunezero ndi kumwe n'izi nshuti zanjye, ndi kumwe n'abantu benshi bishoboka, bakabasha gukira umujinya w'Imana nk'uko nanjye yankijije. Rero nezezwa no kubona umuntu wizera agakizwa, nezezwa no kubona umwanya wanjye namaze mu bizera. Nuko navuga ubuzima bwanjye bwahindutse ndetse n'ibyampinduye, ndumva nabivuze. Ushimwe Kristo, byirato byanjye, nzahora nkwiringira, wowe gakiza kacu. Mana ishimwe. Sometimes umuntu nyine abura ukuntu yabivuga. Ni ukuri like ibyishimo tujya, nshatse kuvuga ngo uburyohe, ibyishimo ukumva cyane ibi bintu tugira, icyama n'abandi bantu bakamumenya, icyama isi yose ikamumenya, icyama abamama bakamumenya, icyama abapapa bakamumenya, icyama urubyiruko tungana, abantu bari mu myaka 10, abantu bari mu myaka 20, abantu bari mu myaka 30, 40, kuzamura kugeza aho umuntu nyine akibasha kumva. Icyama bakamenya ko Yesu Kristo ari umwami kandi ari umuhuza w'abantu n'Imana, kandi ari we wenyine uduhereza gukiranuka kw'Imana, konyine kuduhuza n'Imana tukaba abana b'Imana. Bavandimwe, uko mutureba dufite ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo kubwo kwizera igitambo cye. turabahamya kandi tuzakomeza kubihamya. Yesu Kristo yaratuzuye, Yesu Kristo yaradukijije, yaduhaye ubugingo buhoraho, yaduhaye amahoro, aradukunda, araduprovidingira, aduhereza ibidutunga bya buri munsi. Kubatizera ni n'urubanza. Kubasha kurya wagomeye Imana ntigire ikigutwara. Ntago ari threat, ntago ndimo kugutera ubwoba, ariko ndimo kukubwira ukuri. Imana icyama nyine ukayimenya, icyama ukamenya Kristo. Imana yaradukunze, kubw'urukundo rwinshi yadukunze, yaduhaye Kristo, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. No kubw'urukundo Yesu Kristo yakunze abantu, byatumye adupfira. Araza abaho ubuzima tutabayeho, byatunaniye kubaho, yubahiriza amategeko y'Imana yose, anezeza Imana mu migirire no mu mibereho yose yamaze mu myaka mike yamaze ku isi. Just abikorera njye nawe, abikorera nawe wowe ushobora kumureba ukamwumva. Urashobora kumwumvira muri twebwe, ushobora kumwumvira mu gusoma ijambo ry'Imana no mu byo tuvuga. Bavandimwe, aho muri hose ndabinginga cyane ngo muze murebe Kristo. Hari indirimbo twajyaga turirimba cyangwa ni muze murebe ngo Yesu ni mwiza. Hari indirimbo yo mu gitabo nawe ivuga ngo nubwo utamenya nyine kuvuga, like ubintyoza mu kuvuga, niba yarakuzuye basi ubwira abantu ko agira neza, ubabwire uko yakugiriye neza. Imana ishimwe kubwawe muvandimwe. Iyo numvishe ubuhamya bunyongeramo imbaraga. Ubuhamya si ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo gusa, ahubwo ni icyabaye nyuma y'uko twizeye ubutumwa bwa Yesu Kristo. So mu buhamya rero tutangarizamo n'inkuru ya Yesu Kristo. Ni karibu kuri Kristo, ni muze kuri Kristo, aracyateza amaboko.
ngo umusanga wese nyine amugire uwo amuhindura umwana w'Imana. Brother, nishimye cyane kuganira nawe. Numvishe nini komitinze cyane mu mutima kumva ko ntewe umwete wo kongera kujya menya bene data benshi no kubegera, kubasanga no kubavugisha. Sometimes tugenda tubana mu magroups runaka ugasanga hari ukuntu wumva ngira ngo hari ko umuntu kuko wamubonye umubona bihagije, but that's not enough. Ibiri enough nuko dukomeza kubaho ubwo buzima bumenyana buvugana. Ubuhamya bwawe buranshimishije cyane, bunteye umwete. Njye sindatanga ubuhamya bwanjye ariko nzabutanga, ntabwo ndabuvuga. Bene data bamwe bajya babumbaza ariko one day nzabuvuga rwose. Turabutegereje. Ikindi numvishe uracyakunda kwandika? Tucyabikunda. Ushobora kwandika amatiko runaka? Utuntu njya nandika. Noneho muri utwo tuntu dukeya uzakomeza wandike twinshi ugenda udushyira hanze, tumwe utubike ariko utubike nk'ahantu nyine tudashobora kubura. Turimo kugenda, hari bene data barimo kugenda bakora ama website. Nabonye impano y'Imana, hari y'abamugore uzashimwa n'abandi natwe turimo kuyikora. Kandi you are open to come. Kuba ushaka kugira icyo washyiraho, just tell me. You are welcome. Zaze naho sharing ubutumwa bwiza mu rurimi ushaka. Ntekereza ko tuzakoresha mu gutangirana Igifaransa n'Icyongereza. Icyongereza n'Ikinyarwanda. Igifaransa cyo ndacyagitinye ntacyo nzi. Sometimes ntabwo nabasha kugisoma cyane ngo ngire ibintu menya, ariko ni uko nguko. So you are welcome. Rwose urisanga muri Speak the Truth, kandi twishimiye kubagira no kubakira. Imana iguhe umugisha kandi ishimwe ko bwawe. Imana rero ko yakuzuye, nakoze kuduhereza ubuhamya. Ndumva nyuma y'ibyo ngibyo nta kubaza ibindi bintu byinshi, nubwo numva nyine twaganira, ariko because of the time n'ibiki twaje mu gitondo urabizi twageze, ariko ibi ngibi nibyo Imana yashimye. Imana ishimwe ku bwabyo pe. Brother, Imana ishimwe ku bwawe rwose. Niko yakoze umurimo mwiza muri wowe cyane. Imana ihabwe icyubahiro, kandi nshimira Imana ko nanjye ntari icyapa, ahubwo nanjye uwo murimo Imana yawungiriye. So nagira nkubaze dusoza, ni ikihe kintu wabwira abantu bazadukurikirana bazakireba, baba ukiriho cyangwa utakiriho, yaba njye ndiho cyangwa tutakiri, ariko abantu bazayibona. So ni iki wabwira abantu dusoza? Nabwira abantu rero ko iyi si iri gushira, kereka nk'umuntu utabibona, iri kugenda ishira. Ariko ubaye utanabibona nuko imyaka nayo yawe ntihagaze. Uyu munsi uriho, ejo ugenda wiyongeraho umunsi ku wundi. Turetse n'ibyo ariko umuntu nta nubwo aba azi igihe azapfira, kuko byanga bikunze umuntu mukuru wese azi neza yuko ejo ndi kumwe nawe, ejo dushobora kuba tutari kumwe. Aka kanya turi kumwe ariko dushobora gutandukana, ukumva ko wenda mgize nk'impanuka mpfuye. So rero ibyo bintu kubibaho gutyo, uzi ko hariho Imana izahana abanyabyaha. Ubwo ndi kubwira nk'abantu bajya bavuga ngo tuzi Imana ndetse tuzi ko hari ijuru no kuzimu, ariko Imana ishobora gushyiramo nk'imiyaga wenda ikazaduha ijuru. Kuri kwa mbere nuko Imana itazihanganira icyaha, yanga icyaha n'umunyabyaha icyarimwe. Rero kubaho wumva wakwitera ikinya uvuga ati reka mbyihorere mpfe kubaho nyine gutyo gusa, utazi ikintu cyatuma wiyunga n'Imana, nibwo busazi bwa mbere umuntu ashobora kugira. Kuba uzi ko upfuye utazi ahantu wajya, kandi akenshi ugenda wumva ko abantu bavuga ko hahari, ukabyirengagiza ku bushake kuko wabibwiwe na runaka wenda w'umunyabuntu cyangwa se uvuga ibindi, ukabyirengagiza nyine gutyo gusa. Icyo kintu nyine nibwo busazi bwa mbere bubaho. Rero icyo nabwira abantu bose ku isi yose ni uko bakwiriye nyine kureba kuri Kristo. Wenda mbe nka Yohana Umubatiza ubwira
abigishwa be ati dore nguriya ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Rero numwizera ukizera yuko uri umunyabyaha utabasha kwikiza, ahubwo Kristo icyo yaje gukora mu isi ari ukugira ngo yishyure umwenda w'ibyaha byawe wari ufitiye Imana, hanyuma aguhereze ubutungane bwiwe, ariyo kanzu ugenda wambaye imbere y'Imana ngo Imana ikubonemo. Hari indirimbo tujya turirimba ngo Uwiteka umucamanza ambonyeho amaraso, ayo maraso nyine ni aya Kristo. Ntancira urubanza rubi, ahubwo anyita ukiranuka. So rero kumwizera ni uko abamwizera ntabwo aba akibabaraho ibyaha byabo, ahubwo baba bizera yuko yapfiriye ibyaha byabo akabaha gutungana kwe, bityo igihe Imana izaba ibabaza itazabaziza ibyaha byabo kuko yabihaniye Yesu Kristo, ahubwo izabagororera impano y'ubugingo buhoraho ariko ituruka mu cyo Kristo yakoze kugira ngo babone. Urwo urukundo rutangaje nakifuriza umuntu uwo ari we wese. Imana ishimwe ku bwawe brother, kandi twishimiye kuzakomeza dufatanya. Imana ibahe umugisha, murakoze.